Iri shyamba mubona ryitwa Kagogo. Iri shyamba rituwemo n'ubwoko bw'abantu bitwa abanyanya. Gusa ubwo bwoko bw'abantu rimwe na rimwe bujya buza mu isi yacu bugafata abana b'abakobwa ku ngufu, abamama, abakecuru, rimwe na rimwe bakanabica. Buri mwaka abana b'abahungu basaga 600 bariyahura kubera bashiki babo bafashwe ku ngufu. Gusa ubwo bwoko bw'abanyanya ntibubuza kongera gufata abandi bana b'abakobwa ku ngufu. Iri shyamba riteye ubwoba ku buryo kuryinjiramo utaziranye n'abarituye baho, kurisohokamo biba bikubiye gake. Mumubonesha nabyizera ko iby'amaso yanjye ari kubona kano kanya ari ibyanyabyo. Itariki 26 z'ukwa kane abagizi ba nabi baje mu rugo bafata mushiki wanjye ku ngufu.
What the hell is this? Hey! No way! Way! Sister! I need your help. Ngiye kukoherereza ifoto, okay? And then uze kwimanika buri hantu hose. Mu masaha make mba maze kumenyesha mushiki wanjye. Okay? Nari binyoherereza. Maze igihe kirekire ngerageza gushaka umuntu wishe mushiki wanjye. Amafoto manika buri hantu hose. Namaze igihe gisaga amezi 6 hose ndi kubaririza ngenda mbaririza mu nzira. Iminsi yaragiye imbana myinshi, ariko nkomeza gushaka umuntu wafashe ku ngufu mushiki wanjye kugeza n'ubwo apfuye. Akazi wamaye karananiye, umuntu wamaye naramushatse naramubuze, namanitse amafoto ahantu hose naramubuze. Ese ubundi muvanda ibintu byo kwihorera wabivuyemo koko? Ureba umusatsi wakwereyeho ntukiyogoshesha ntukiyitaho, ibintu byo kwihorera wabiretse koko? Amezi 6 arashize ndi kugerageza gushaka umuntu wishe mushiki wanjye. Nakugiriye inama ibintu byo kwihorera bireke kandi unyizeze. Okay, fine. Kangerageze basi. Kuva icyo gihe inshuti yanjye imbuza kongera kujya mu bintu byo kwihorera. Namaze igihe gisaga umwaka wose nariyakiriye, narihebeye urwaje. Gusa iminsi n'ibihe nibyo bituzanira ibyo bishatse. Abantu ntabwo aribo twitegekera ibyo dushatse. Naravuye mu bintu byo kwihorera, gusa nisanze mu ishyamba ntazi buryo kindigezemo.
cyose kiba kubera impamvu. Ntabwo nakwiyumvisha ko nyuma y'igihe cyose namaze ndi gushaka umuntu wafashe mushiki wanjye ku ngufu akamwica, kano kanyerewe muntu mpagaze imbere. Amahirwe n'imigisha biza igihe bishakiye. Tibyaye. Zizo. Byaba hungu bimeze bite? Nyine umusa. Uriya ni wa muhungu wafatiye mushiki ku ngo ahita apfa. Umusoze vuba. Tatwigana nsura. Sicyo gukora. Yevo. My sister, I can't forgive you.